Ndabasuhuje mwese, mbifurije kugira ibihe byiza kandi mbifurije kugubwa neza no kunogerwa n'amahoro y'Imana n'imigisha bituruka ku Mana abari mu mirimo itandukanye mwese. Reka mbabwire nti mukomeze mugira akazi keza, abari abagize ibyago namwe mukomeze mwihangane, bibaho mu buzima ariko ntabwo ari nako bihora, habaho igihe cy'umubabaro ndetse n'igihe cy'ibyishimo. Ibyo byose rero tuba dukwiye kubishimira Nyagasani kubera yuko iba yaturinze. Ariko abakiri benshi cyangwa se abari benshi bavuye mu mubiri, twebwe rero tusigayemo ntabwo tuba turi bitangaza. Ikaze rero mwese ku rubuga rwacu rwa Mudaharis, ni by'agaciro gakomeye cyane kuba tubana namwe. Njyewe ndi Anastase Tushimire, ndagira ngo tuganire ku ngingo ijyanye gatoya n'igisirikare cy'u Rwanda RDF, cyangwa se n'umusirikare w'u Rwanda urimo urashinjwa cyangwa se unakurikiranwe, kubera ko n'itangazo ry'ingabo z'u Rwanda naryo ryamaze kuba rijya ahagaragara. Ubundi ni gakeya twumva cyangwa se biranaguye yuko twumva ko hari umusirikare w'u Rwanda wagaragayeho wumvishweho ibikorwa bijyanye n'ubwendisipurine, reka mbivuge gutyo, cyangwa se n'imico n'imyifatire bidahwitse bitanaranga ingabo z'u Rwanda. Ariko nanone ntabwo ari rimwe twumvise umusirikare w'u Rwanda avugwa kwica abaturage cyangwa se umuturage mu buryo budakurikije amategeko. Ubundi intego y'ingabo z'u Rwanda tuzi ko ari ukurinda ubusugire bw'igihugu, haba ku butaka ndetse no mu kirere, ku mipaka ndetse naho binashoboka no hanze yarwo aho bishoboka kandi bibaye ngombwa. Ariko ni ikibazo gikomeye uyu munsi kubona hari inkuru zivuga ngo umusirikare w'u Rwanda yishe arashe mu cyico abaturage. Ibi ni ibintu ni n'umuco utaranga ingabo z'u Rwanda kandi ugaragaweho imyifatire itari myiza isebya iharabika igisirikare cy'u Rwanda abihanirwa n'amategeko. Kugeza ubu uw'abaturage bavuga yuko ari umusirikare wo mu ngabo z'u Rwanda RDF mu ijoro ryakeye, abaturage bo mu karere ka Nyamasheke ni mu burengerazuba bw'u Rwanda, bavuga yuko yarasiye mu kabari abantu batanu. Ibi ni byabereye mu isantere y'ubucuruzi ya Rubyiruko iherereye mu mudugudu wa Kageyo, akagari ka Rushyarara, niba mbivuze neza ni mu murenge wa Karambi, mu masaha ya saa saba z'ijoro. Umuturage witwa Mandela yabwiye bwiza.com nkesha inkuru yuko mubarashwe harimo bakuru be babiri, Sindayigaya irindi zina itatangajwe, Zefani ndetse yewe na Nsekambabaye Ezra, bombi bari bubatse no kuvuga ngo bari ababyeyi. Amakuru agera kuri Bwiza aravuga yuko mbere yuko uyu musirikare arasa aba bantu nyirakabari barimo yari yabanje kumugurira peti mitsingi ebyiri atumaze unda musaba kumwishyura. Bivugwa ko aba bombi bari basanganywe utubazo two kuba n'ubundi yaramwambuye, ibyatumye nyuma yo kwanga kwishyura izi nzoga nyirakabari ahita abwira umusirikare ati genda uzagwe mu ishyamba uzerera. Namagambo yaje kurakaza cyane umusirikare wahise wikoza hanze gato agaruka arasurufa yarwa masasu kubanyweraga muri ako kabari. Mubarashwe icyakora ntabwo ngo harimo nyirakabari kuko we n'ubundi yahise aca mu idirishya arahunga. Kugeza ubu ngubu rero ku ruhande rwa RDF bagize icyo batangaza. Ariko nanone umuvugizi wa polisi ACP Boniface Rutikanga mbere yuko binatangazwa yari yabwiye itangazamakuru cyane Bwiza ko agikurikirana iby'ayo makuru. Bwiza yubwo yari gikoraga iyi nkuru, imirambo y'abarashwe yari kiri muri aka gace
ariko harimo hategurwa uko yajyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kibogora. Ndagira ngo mbasomere itangazo ry'ingabo z'u Rwanda icyo rivuga. Nze mbarebe itangazo ry'ingabo z'u Rwanda. Itangazo ry'ingabo z'u Rwanda rigera ritangazo rigenewe abanyamakuru. Lef utudomo tubiri RDF akarongo kaberamye DPA akarongo kaberamye A akarongo kaberamye 10 akarongo kaberamye 08 akarongo kaberamye 24. Riragira kiti riti Kigali kwa 13 Gushyingo 2024. Ingabo z'u Rwanda RDF zibabajwe n'ibyago byabereye mu kabari ko mu kagari ka Rusharara umurenge wa Karambi mu karere ka Nyamasheke, aho Sergeant Minani Gervais w'imyaka 39 akekwaho kurasa abantu 5 akabahitana mu rukerera rwo ku ya 13 Gushyingo 2024. RDF yataye muri yombi ukekwaho icyaha kandi rafata ingamba zikwiye zo kumukurikirana mu nzira z'amategeko. RDF yihanganishije imiryango n'inshuti babuze ababo muri ibi bihe by'agahinda. Munsi bashyiraho bati umusozo. Bamwe bati RDF igiye guhana byihanukiriye uyu musirikare warashe abaturage 5 bakasiga ubuzima. Ntabwo dusanzwe tubimenyereye ku ngabo z'u Rwanda, nta nibyo dusanzwe tuzi rwose. Ariko hari inkuru bigoye kumva no kuvuga. Niba uyu munsi igisirikare cy'u Rwanda RDF, kuko nabwo mubyibuke nababwiye yuko atari ubwa mbere twumvise inkuru ivuga ngo umusirikare w'u Rwanda yishe abaturage. Mwibuke mu ijoro ryo ku itariki ya 10 cyangwa se ishyira 11 kwezi kwa 8 2018, nabwo havuzwe inkuru y'umusirikare wa RDF warashe abantu 3 mu murenge wa Rurembo Irubavu, umwe muri bo ahita yitaba Imana. Icyo gihe abari babonye ibi ngibi ba batangaje yuko Karamba Jean Bosco, izina ry'uwo musirikare wari ufite ipeti rya kapurari mu ngabo z'u Rwanda, yari yabanje gushyamirana n'uwitwa Ben Imana, ari nawe witabye Imana agahita ajya kuzana imbunda akabarasa. Ibyo murabyibuka. Mu gitondo cyo kuwa 6 ibyo bibaye, Habyarimana Gilbert wayoboraga karere ka Rubavu yakoresheje inama humureza abaturage anabasaba kwirinda amakimbirane kuko ariyo ntandaro n'ubundi y'ibyabaye byose. Icyo gihanizeza abaturage yuko ubutabera bukora akazi kabwo ku kibazo cy'uwo musirikare. Binashimangirwa icyo gihe na Koloneli Muhizi Pascal wayoboraga ingabo mu turere twa Rubavu na Nyabihu na Ngororero, sinzi niba ngo ari ukitiyobora, wabwiye abaturage yuko bakomeza imirimo yabo uko bisanzwe kuko ngo uriya musirikare azashyikirizwa ubutabera kugira ngo aryozwe ibyo yakoze. Ibyo ni biheruka. Ibyo ngibyo ni biheruka. Mu nkuru iheruka kwandikwa n'ikinyamakuru Igihe. Ntabwo ari Igihe, murambabarira. Nabwo twagiye twumva ariko izindi nkuru zivuga ko umusirikare w'u Rwanda yaba yarashe, ariko nono izindi zo zagendaga zivuga yuko ari ukora sa na FARDC byo byarabaye. Ariko nono iki kijyanye no kuba umusirikare w'u Rwanda yakwica abaturage 5, ntabwo RDF yakana ko atari umusirikare wayo. RDF yemera yuko ari umusirikare wayo ariko yarenze ku mategeko, ariko yakoze ibihabanye n'amategeko n'amabwiriza shingiro
agenga igisirikare cy'u Rwanda. Ari nayo impamvu igisirikare cy'u Rwanda kivuga kiti umusirikare wabikoze arahanwa by'intangarugero, arahanwa yihanukiri, kuko ntabwo ibitubize muri RDF, ntabwo mu masomo RDF itanga, ntabwo harimo ayo kurasa no kwica abasivili. Umusivili ubundi nta cyahagira, niyo kigize abari inzego zigomba kumukurikirana zikamubaza ibyo yakoze. Ariko ntabwo igisubizo gihari ari ukwica umusivili nk'uko byakozwe n'uyu musirikare ubarizwa mu ngabo z'u Rwanda, ni sergent. Uyu ni umuco ukwiye gucika mu ngabo z'u Rwanda ku basirikare basebye igisirikare cy'u Rwanda, ku basirikare batatira indahiro yo kurinda abaturage n'igihugu, ku basirikare batubahiriza amahame agenga ingabo z'u Rwanda RDF. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ahora avuga ngo murangwe n'ikinyabupfura, murangwe no gukunda igihugu. Ariko birababaje kugera ku rwego nk'uru nguru umusirikare wa RDF yica arasa mu cyico abaturage batanu icyarimwe, bose bagasiga ubuzima.